Kanje mbasuhuza kandi nizera ko meze neza mu yerere hirya no hino mu cyo bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze paka y'u Rwanda bituriza kumudu kwikira muri benshi cyane nizera rero ko ibihe byanyu biri kugenda neza ni ya gahunda yacu ya Tujyane hirya no hino mu turere tureba ubwiza nyaburanga buri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ahandiro ni mu karere ka Burera ni mu ntara y'amajyaruguru by'umwihariko ku murenge wa Kinoni ngira ngo na ahantu heza nkuko mubibona twambutse tujya amazi bambwiye ati nkimara gushyika ahangaha urya tabonye ubwato sinshobora kuva hangaha urumva ni milieu touristique kamemo ariko arantu aba bitekereje bango aya mahirwe ni gute twabyaza umusaruro kuko ni bantu hari ubwiza kamemo hari nibyahakorerwa kandi bishobora kugirira arabaturage mu maro batuye ndetse by'umwe ariko n'abakerarugendo baza parambi babwira turetse abanyamahanga baza badusura natwe ubwacu nitwe bambere kubanza gukunda ibyo wacu hari aba bitekereje mbere bavuga ngo ahantu kari heza kandi akabari iwacu ni gute twareka gutya gusa tugomba kwabyaza umusaruro uri kubona ari imbere ya kamera ndi kumwe n'umusore ukiri mutoya cyane natangira twibwira kuko numwe mu batekeje bavuga ngo ahantu heza nyaburanga nange reka ngire ikintu nakorera by'umwihariko abahatuye bagira umusaruro cyangwa bagira umumaro ariko n'abahagenda nabavuga ngo ahantu ni heza bavuga ati wow uratwibwira wow yes nitwa Manishimwe Fraterne abantu umusore imyaka 33 umujene cyari muto cyane ntabwo ari cyane nta umwana ufarabiza hano turi rero hano turi ni kuri FRAMA adventure nature adventures yes. FRAMA ni izina ryanjye ni Fraterne Manishimwe wow abanza kenshi okay. Banyita nature man ye nkunda nature ndayikunda na hantu navukiye kandi murabibona na hantu afite amahirwe adasanzwe ashingiye ku bwiza nyaburanga yego hano wacu mu karere ka Burera mu Rwanda Yes. Urakoze cyane. Umuntu utahazangaha wahamurangira gute? Nahamurangira ku ikarita, nahamurangira akoresha inzira na ahantu hagendwa amasaha 2:45 turutse Kigali. Kuva muri bus station muri Nyabugogo. Kuva Nyabugogo ukagera Musanze, ukavanya Musanze, ukagera mu Gahunga. Ukava mu Gahunga ukagera kuri ntaruka kuri barrage. Yego. Hanyuma ugafata ubwato. Kamuka amazi. Aha, minota ingahe ugifata ubwato kugira ngaha? Ubwato kugira hano ni minota 10. Wow. Ni ubwato bwa moteri. Gutyo bisobanuye. Ni ubwato turayifite. Cyangwa se waba ufite ubwe waje bwikoreye nabwo ikibazo rwa parking. Yeah, birumvikana ni ibintu byiza cyane kandi ubisobanuye neza kabisa ku muntu byumvishe arumva inzira akabaye anyuramo ariko hari ibirwa byinshi ahangaha. Ahanga by'umwe ariko hitwa gute hafite aya mateka. Hano ni iki cyaga gifite ibirwa bitatu binini bibarwa nk'ibirwa ariko n'utundi turwa dutoya iki kirwa kitwa kirwa abatutsi ari naho duherereye nyine FRAMA Nature Adventures ni herereye ari ikirwa cya Bushongo n'ikindi kitwa Cyuza kikaba ari cyo kirwa kinini kiri kuri muri iki cyaga akaba nacyo kirwa gituwe ari nabyo bitanga amahirwe na inspiration yo kuba abantu bakora ubukerarugendo biza kuba byatanga umuco bitanga amateka bigatanga n'indi experience ijyanye n'umuco w'abanyarwanda ijyanye n'imibereho y'abanyarwanda ndetse ijyanye n'ibikorwa bakora haba mu buryo buri sosiyali buri ekonomike n'ubundi buzima busanzwe ya birumvikana sinjya kubaza cyane amateka y'urwanda tuzagaruka tunayarambure ariko ideye kuvuga ngo none nange ahangaha reka mpabyaza umusaruro pashye igikorwa nk'iki ngiki yavuye hehe igitekerezo ntabwo cyavuye kure cyavuye muri njyewe kubera ko nashaka kubaho isha kubaho rero ishonje ushaka kurya ariko ntucura abandi mugasangira impamvu twese twicanga kandi ibyumviro ni bimwe ahangaha mu byukuru harebye uri umuntu ushaka kubaho neza gutekereza neza kuruhuka hano ni heza heza biragaragara cyane none turebe se ubwo bwiza twabwongera agaciro gute kugira ngo abantu babone uko bahagera babone uko bahicara abantu bahaganirire abantu bahabe bahamara umwanya yego nibwo twatekeje kuba twashiraho iyi camping site ku buryo abantu bashobora kuza bakagira aho bashira agatente bakaba muri inatire abantu none tukasha nako kantu bakabona ko kurya
no kwita ku bidukikije akwazamo tuwarete kugira ngo abantu bahari batekuza kwangiriza ibidukikije ndetse ariko nanone n'abaturage bahari babone n'imirimo yego nk'ahantu hakikijwe n'amazi abaturage bakeneye kugira aho bagurisha ibyo bakora yego abantu bafite impano zitandukanye bashoboye kubyina bashoboye kuboha imisambi bashoboye kuboha uduseke bashoboye kubaza ibikoresho bindi bitandukanye imbehe mbehe na masahane y'Ikinyarwanda abazwa mu biti n'ibindi byinshi so rero ni kimwe mu byanteye gutuma nkora ibi ngibi ariko usibye n'ibyo njyewe ndi umusocial worker okay nkaba ndi umusocial entrepreneur cyangwa se humble entrepreneur wow iyo hari ibibazo bihari ni amahirwe kuri njye gushakira igisubizo yego ariko igisubizo gitanga umusaruro Ya birumvikana ni byiza cyane Fater ne warabitekereje uranabikora nageze mbikomozaho ndavuga ati byigaragara cyari muto rakavuga ati nta muntu muto nkanje ukora business gutya ariko kamemu ukurikije ibikorwa twabonye cyangwa twagisura nibyo abantu bari kugenda bareba ni ibintu byasabye amafaranga ku myaka 30 ngira ngo abasore bashobora gutekereza ibyo bintu kabishyana mu bikorwa ni bake imbaraga zikuye imbaraga zambira amafaranga ntabwo ari ikibazo ndagira mbibwira nabandi ikibazo gikomeye cyane amafaranga ntabwo ari ikibazo ikibazo ni igitekerezo iyo ufite igitekerezo kikaba kikurimo ukaba ushaka kubikora ufite n'imbaraga icya mbere ushobora kubikora gake gake ukoresha imbaraga zawe yego ubu twicaye ahangaha niki ubona gikeneye amafaranga nimwe mwateze gusa ngereje hano ni ibyatsi muri atire nta na amafaranga bisaba umwanya cyambere bisaba umwanya ariko bigasaba n'ubushake muri wowe kubushaka kubikora ikindi bigasaba gahunda nyine kuyipanga kuko amafaranga ushobora kuyafite ari make ariko kubera ko wabishize mu buryo ugomba kubikora gake gake birashoboka kugira igitekerezo rero gisubiza ibibazo bihari n'imbaraga zindi zivuye mu bandi baturage batuye hano nabo barakontributinga nimubwiye ngo ite kubidukikije ntabwo bisaba amafaranga ni mobilisation first bakabyumva ariko nawe ukabigaragaza nyine ukabigiramo ukuboko kwawe yego ikindi birumvikana amafaranga nyine nacyo ni igikoresho ariko ntabwo abuze ko banki zirahari ibigo by'ishoramari birahari n'andi mahirwe igihugu gitanga ku rubyiruko yego birahari rero ntabwo amafaranga ntabwo cyaba ikibazo ahubwo ikibazo cyaba twebwe tugashaka kureba n'ibibazo bihari ngo tubisubize kuko leta iratanga amafaranga banki zirahari ziratanga amafaranga kandi igitekerezo cyayo ari igitekerezo kizima banki iguha amafaranga ubwo nanagusubiza ko hari amafaranga nari mfite birumvikana ariko hari no kujya muri banki ugashaka amafaranga bya birumvikana wagize ukomeza no ku baturage aravuga ati n'abaturage bashaka kukontribua ese niki bakontribua kuri kino gikorwa ese bu nono niki badipanda bakavuga ngo kino gikorwa hari amahirwe kituzaniye ya murakoze cyane abaturage cya mbere ni abaturanyi yego kuba ari abaturanyi bagomba kugira uruhare mu mutekano w'ibikorwa bihari icya kabiri bafite amateka n'impano bishobora kuba produit cyangwa se igicuruzwa kimwe mu bya ba mukerarugendo n'abandi batugana bakeneye haba ibyo nababwiye byo kubaho uduseke ibirago n'izindi crafts zitandukanye ibyo ngibyo bibavamo ntabwo biva kure kandi ubwo ngubwo iyo babizanye nabo bagira icyo bajyana yego kuko aha ngaha ubundi buryo akora nka centre expo ku baturage ufite ikirago araza akajya expoza hariya ufite produit njye mbaye iyo espace noneho bagacuruza ibyabo noneho n'uwo muco hari imbyino bafite hari imvugo bafite baraza bakaba babikora mu buryo bwa art hanyuma bakabicuruza birumvikana yego ikindi ibikorwa ni byinshi kubera ko hari abakiriya baza bashaka kugira aho basura barasura amashuri barenterese abana bakagira ouverture na connection yego bahura n'abandi bantu batandukanye nk'abaturage batuye mu kirwa hari igihe bamwe bumva ko hari ibibera hanze bisanzwe ariko iyo basanze hano banumva niyo privilege bagomba ko aho batuye barahari barazirikanwa kandi barakunzwe haranakunzwe cyane ikindi hano n'ahantu hakorerwa afite inyungu nyinshi zitandukanye umuturage waho n'ibikorwa byaramwegereye abona nawe kugurisha agaseke ariko n'ibihingwa bahinga bakagira nawe babigurisha ntabwo ni isoko ku bintu byinshi ibyo bahinga ibyo bashoboye gukora ndetse n'ibitekerezo byabo bajyanye n'impano zabo ariko natwe noneho tukagira
ubwo ni win-win. Yego. Kwitwara bitugurisha natwe tukagurisha abandi hanyuma twese tukunguka. Ya birumvikana harimo no kurengera ibidukikije no kurengera ibidukikije ni byiza cyane nacyo leta y'u Rwanda yimirije imbere kugira ngo ibidukikije tubisegasire tubirindire umutekano akomeje gukomeza ku baturage cyane umuntu ashobora guhitabaza kikirwa kiri abaturage bangana gute bose badepanda ha ubundi buzima bwabo ko nagize amahirwe yo kuba twahuye kandi uburi kumwe nabo munsi ku munsi yaba amashuri kwivuza bemeze bite murakoze cyane kikirwa urebye ubuzima buhari navuga kare na bwiza ugiranye n'ubundi buzima nibyo abaturage banature batari kuri iki kirwa mhm aho iki kirwa gifite infrastructure gifite rusengero mhm abaturage barahura bakaganira cyane ushobora gukoreshwa ndetse rimwe na rimwe mbona barukoresha nka centre sociale creative bahura ngwandi basengera hamwe bose niko nabivuga kubera ko benshi ni n'abadivantiste okay benshi n'abadiv umubare wabuze umunsi wa gatandatu ntabwo nshobora kubona umukozi wa nibyo bose babaye okay ubwo aho ngo ntabwo nateganya ko ari umuturage hano uri bunkoresha ariko biha amahirwe abandi batuye ahandi nyine nabo bakazi bagakora nk'uko wari wabikomoje ku mubare batanu hari imiryango 75 ni 84 75 sinibuka ku mubare neza ariko ntabwo bagera kuri yego ntabwo bagera kuri 90 hari ikigo cy'amashuri cya primaire secondaire iyo bagiye muri secondaire bajya imusozi amashuri ari hano hafi bigaho imusozi ubwo uvuze hakurya y'amazi imusozi hakurya y'amazi ikindi rero tunabanye neza n'abaturage ni inshuti zanjye kubera ko duhurira muri byinshi turasangira turasabana duhana amahirwe haba mu buryo bwo kwaha akazi ndetse no mu buryo bufatanya mu buryo busanzwe mu buryo bw'umuganda no kwita kuri iki kirwa ku buzima bw'iki kirwa murabona ko ari ahantu haryoshye ugereranyije n'ahandi ya cyane n'ahantu heza cyane ngira bari kugenda babibona none tuvuga igihe kibaho nk'inama y'abaturage ngenda tumbwe ku murenge barambuka bakajya hakurya bigenda gute urabizi ubuyobozi bwegerejwe abaturage iyo babonye ko ari ngombwa ko ubuyobozi babonye ko ari ngombwa ko bagiye haba inteko rusange ku rwego runaka barabasura n'abayobozi b'akarere bagera hano kenshi haba gusura ibikorwa bihari bya business ndetse no gusura abaturage kuko hari ibikorwa bakorera kububakira amazu kubaka amazu batishoboye ntabwo aho bakaba batasuye ndetse n'izo nteko rusange zateranye hano baraterana n'abayobozi bakambuka ahubwo bakaza kubasanga hano cyane ko bagomba kumva abaturage bose kubera ko hari n'abashaje n'abandi badashobora gusiga abana mu rugo ngo bajye kwitabira inama inteko rusange hirya ariko abaturage bakora desante abayobozi bakora desante bakaza bakagera hano ari nabyo mpamvu ubona ko ibintu bya bikenewe kugira ngo n'abantu babone aho kwicara no kwiyakirira no kuruhuka ya birumvikana yuko ubuzima bw'abaturage babivuze ko bumeze neza kandi bugenda neza serivisi zose barazibona barazibona rwose akomeje avuga ati urebye ugiranyije n'abantu bari hakurya y'amazi hano bari mu buzima bwiza cyane kubera ko hano abaturage abenshi bafite imirasire ndetse n'abatayifite ndumva muri gahunda y'iyi business yanjye y'entreprise tuzajya uburyo dukora turebe ko twashaka igisubizo ku baturage babura bimwe mu byangombwa harimo iyo mirasire harimo mu kuvugurura imirire mibi bakarya neza haza uburyo bwo gukora ubukangurambaga ariko ubukangurambaga ngiro uburyo tubigisha n'uburyo tubafasha mu buryo bwose haba uburyo bw'ubumenyi n'uburyo bw'amafaranga kubera ko turi kumwe no gufashanya ya tuze kugarukaho kuri FRAMA Nature Adventures ngira ngo iki ni igikorwa kimwe ndetse kigerageza guhuza abaturuka hirya no hino kikabahuza n'abahano serivisi mutanga ni izihe ese murabona aho babagana ku buryo bungana icyo ukurikije igihe batangiriye bimeze gute wenda ndaza kubereka frequency y'abakiriya uko mwana hageze mwageze hari abakiriya bahari bari mu matente abantu baratugana ahubwo icyo dusabwa ni ugushyiramo imbaraga tukashira facilities zose zishoboka kugira ngo bakomeze baze harimo kwageza umuriro byihuse ari nabyo wenda twasaba ko twanakorana na leta yego na leg bakaduha imirasire kuko ntabwo amashanyarazi yambuka kukirwa wenda ni mu mbogamizi zihari ikindi ni gutegura ibyambu byubakwa muri metero 50 ubutaka bwa leta ntabwo twemewe kubukoresha atabaye ku consensus ku mpande zombi ubwo nicyo ngicyo wenda
nacyo kiri mu bintu tugomba gukora kugira ngo twongere traffic y'abakiriya hano ariko ubundi ubwo abakiriya baraza mwana bibonye twagerageje gushira mu bwato buri comfortable cyane kabisa bwiza ndetse nkuko mwana yibonye tugushaye ibikorwa gerageza ku responding ku buryo bushoboka ibyo abakiriya bashobora gukenera kandi gahunda irakomeje umore wakiriya wo uragenda wiyongera gusa nku ejo hashize twakiriya abakiriya bagera mu 9 kandi season ntabwo abakiriya bari kuza cyane rero ibaze muri season bizagenda gute cyase kwashize ibyo kurwa byose bakeneye kandi masoko ya isoko ryacu ntabwo ari isoko riri dire international cyangwa se ryo hanze yego ni isoko ahanini iyo turi gukora ibintu nk'ibi tureba isoko riri lokali cyane dukora na tour operators yego ahanini bakora cyarugendo bw'iwacu kuko uburyo bwiza bwo kwikorera ibintu nuko abiwacu niwe azavuga iby'iwacu niwe azabivuga rero tuvuze ngo tugiye gutargetinga cyane cyane isoko ryo hanze abakiriya traffic yagabanuka ahanini nubwo twabonye strategy nziza nuko abiwacu bavuga iby'iwacu undi iby'iwacu rero frequency zazamuka abandi bo hanze babimenye noneho nabo nibajya hanze bazanabivuga nanone yego nibwo buryo bwiza twabonye ariko nabo hanze baraza wenda baraza kureba mu gitabo cy'abashitsi bose turabakira migabane yose ndumva migabane yose twaramaze kwakiraho abakiri wow umeshonize no kuri services zatu umuntu aba interested yo kuza ngaha nizi service hano hari dutanga uburyo bwo kuruhuka ubwo harimo kuryama yego turabagaburira tuba service zo kugenda mu mazi turabatembereza na service zo kubaha amakuru ku gace haba ajyanye n'amateka y'ahantu ajyanye n'amateka y'agace duherereyemo cyangwa se kwa information zo kuba batembera n'ahandi hantu tubaha service zo kubasangiza umuco yego ubwo ni umuco n'amateka byinshi hari uguhikinga guhikinga imisozi kubatembereza bagakora siporo amavunana agashira ariko n'abantu bashaka gukora ubukwe kugira ahantu heza kwifotoreza nabo turabubaha mu bwato na za kayakinga bashaka gukora siporo no kureba amazi bitembereje ubwabo kandi ibyo byose tubikora twubahirije amabwiriza muri iki gihe haba mu gihe cya covid ndetse n'ubwo kugenda mu mazi bafite life jackets bafite umuntu ubaherekeza ubagahitinga byose rwose hari ibyo kunywa ibyo kurya n'uburyo bwo kwishima ndetse n'umuziki buri urahari n'umuziki urahari umwana yibonye n'ibyamamare bisigaye biza hano cyane rwose tugenda tugana ku musozo urondagira zo kunsubiza kino kibazo se no branching ukurikije local tourism uburyo ihagaze yego ukurikije imyaka ishize cyangwa mu minsi ishize urabona bimeze gute uko mindset abonaga igoranye abantu bahano mu gihugu cyacu kugira ngo babyumve urabona bihagaze gute ukurikije abagenderera ubwo ushatse kuvuga isoko riri domestic isoko international nge byaranshimishije byaranshimye nko mu gihe cy'a covid igihe cy'a covid bari ku abantu ngo batembere gakeye hano hahora gahuzuye wow hano uyu munsi rwose abantu baraza barabukinga nuko turimo turavugurura turimo gukoresha partie yo hasi y'amatente gusa kwa ibyumba ntibiruzura neza gusa ndajya mbabwire ko ibyumweru biraba byuzuye mwabibonye byabaye byiza kuko urebye spirit y'abanyarwanda cyangwa se abanyafurika gutembera mu bihugu byabo baranahishimiye mbere byari hasi ariko ubu ngubu baraza n'umubare mwinshi munini ufite ni uwabo ni ari Kenya Uganda ya Tanzania na za Cote d'Ivoire na za South Africa none umunini cyane cyane mu Rwanda hari haza Kigali akaza Musanze n'Iburasirazo bakunze gutembera hano n'Igisenyi Rubavu ni ibintu bishimishije cyane actually bamaze kubyumva ko bagomba ko gutembera atari kujya kure atari kuva ko warenze umupaka hano turabifite byose abantu baraza bakishima cyane kandi dufite imisozi wabonye imisozi yadukikije kandi buri musozi wose ubitse byiza yego aha ngira ngo rero birumvikana yuko ari ahantu mu karere mu murenge hari uburyo nyine mwa mukorana nabo yego ese baboroheza gute nko mu karere mu mutuyemo bigenda akarere uburyo katworohereza birumvikana ni ukumva ibyo dukora bakanabishigikira uburyo badushigikiramo rero no kwihutisha serivisi ariko turanabibasanga bibeho kandi birusheho birumvikana uko business igenda ikura niko igenda ikenera n'ibindi bintu bitandukanye urumva niba twaratangiye nta muriro dukeneye uyu munsi twakeneye umuriro
dukeneye ko dukora n'akarere tukabona ubuvugizi bwo kugira ngo tubone imirasire imirasire minini iduha amashanyarazi ahoraho dukeneye birumvikana n'uwo mutekano uhoraho kuduhuza n'abaturage abaturage bakumva ibyo dukora bakisupportinga bakabyizera dukeneye umutekano mu mazi umutekano usanzwe uhari ariko birumvikana iyo watangiye gushoramo imari niko n'ubundi risk igenda yiyongera umutekano nawo urakenewe gusa aho tugeze uyu munsi turakora nabo neza nta bibazo turagira ikindi ni ukoresha kwa accessinga izi mbibi z'amazi accessinga neza abasherege byambu byiza umukiragiraho akishima ndetse no mobilizing abaturage mu buryo bwo maintaininga ibidukikije bwo kwa gutama plastique hirya no hino kugira gute kwanduza bashaho wenda ibikorwa nibura cyane cyane ku isoko hano kuri iki kirwa niba nta nabantu bahari hari umuntu wajyayo ariko akaba ari ahantu hazwi ko hari toilette kabihari ndetse no ku ikarita kabihari iyo umuntu ahantu yinjiriye hose ahagera avuga ati hari hari toilette ndetse n'ahandi hose bikagenda bihari natwe nk'abafatanyabikorwa b'akarere tuzajya tubyitaho turanakomeza gushimira none leta y'u Rwanda yashize nibanga usibye ko atari ibanga ku bantu batekereza urebye uburyo leta yashize amafaranga menshi mu buryo ku marketing ibintu bishingiye ku cyarugendo uwo ari we wese agombye kuba atekereza ubukerarugendo kandi ubukerarugendo ni ikintu gitanga isoko mu buryo butandukanye gitanga isoko ku bashoferi gitanga isoko ku bantu bakora mu mahoteli gitanga isoko ku bantu bakora mu buhinzi gitanga isoko ku bantu bafite impano zo kuririmba kubyina iki ibi buri kimwe cyose ubukerarugendo nyine birumvikana iyo wagiye ushaka kugira ngo ugire ibyo ubona rero biratanga amahirwe menshi cyane ikintu gutekereza uburyo bakomeza kubyaza umusaruro izi nkengero z'iki kiyaga ariko n'iyi misozi hejuru kubera ko ahantu hafite ubwiza budasanzwe bwiza budasanzwe kandi n'ubutaka buririshe ubutaka burakize cyane amakoro izi ntare tuzubakeho tuzishe ibikorwa byoroshye ariko abantu baze bagire none buri butaka tubuhinge tubyaze umusaruro aya mazi tuyarebe tuyabyazemo n'ibindi dushiremo amafi tugire usanga ibintu biraryoshye nibagiye kubabwira ko urumva turi mu mazi yego agafi karaboneka agafi keza karyoshye kari fresh kari fresh cyane ya turashoje ariko as entrepreneur ku bantu bakiri bato ntabwo baragira mind yo kuvuga ngo hari ikibazo runaka twashaka igisubizo nicyo wabwira yego sinzi njyewe buri gihe mbivuga mu ijambo rimwe buriya twebwe turi urubyiruko abenshi batekereza gukora business wenda tuvuge ko bari mu myaka kuva ku myaka 24 barangije secondaire ko kaminuza wayiwaye uri gukora business kugera ku myaka 32 abo bantu rero bavutse mbere gato na nyuma ya genocide ni abantu bagomba kwigira ku mbaraga zakoreshwa kugira ngo bahagarike genocide kugira ngo bubake igihugu rero njye nifata nk'umuntu ubereyemo igihugu ideni ubu ni uburyo bumwe kugira ngo urebe niba imihanda yarubatswe ku mbibi ku nkike hari umutekano wowe uri hagati uhagaze urimo gukora iki nk'umujene noneho unafite icyo wigiraho ufite aho ureberaho na n'uyu munsi rero urubyiruko twumve ko dufite ideni none iyo ufite ideni ntabwo usinzira ariko iryo deni ugomba kuryemera wumve ko iryo deni ririmo kandi koko turirimo tugomba kuryishyura rero ni ukureba ayo mahirwe ahari tukayakoresha amahirwe arahari mu bukerarugendo amahirwe arahari mu buhinzi arahari no kwinjira muri politiki tugatanga ibitekerezo birumvikana dukore ibishoboka byose dutinyuke amafaranga ateye kuba ikibazo nayo basobanuriye amafaranga ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo gihari ni ukutumva ikibazo gihari rero iyo ikibazo gihari ugishakira igisubizo none se nidashaka igisubizo buri wese arashaka igisubizo rero abo bashaka ibisubizo bose bafite uburyo butandukanye ufite ibitekerezo ufite amafaranga ufite n'iki gukorana ni kimwe mu byatuma dushobora no kubona n'iyo kapitali tuvuga ko twabuze ndetse tukabona n'ubwo bumenyi amahugurwa aratangwa amafaranga aratangwa muri banki abantu barahuza ubushobozi n'ibitekerezo bakabona amafaranga rero sinumva ko haza imbogamizi n'impungenge ahubwo dukanguke dutinyuke twumve ko turi responsible turi accountable yo kuba twava kuri aho turi tukajya ahandi kandi ari contribution mu rubyiruko tugomba gutanga bizatanga n'umurage mwiza n'urugero rwiza ku bandi baturebera
Yeah, fatende katushimire cyane ku mwanya duhaye. Murakoze cyane. Twifurize iterambere rirambye no gukomeza kwaguka. Murakoze cyane. Cyeka abaroro muduha abandi bantu benshi cyane. Ah ya ababishaka ababishaka babihisemo babyemeye. Yego. Ahubwo ndi na standby kuba nakorana n'abandi batandukanye bahari babishaka. So kwa nguri mu cyarugendo ibyo urimo byose. Twakorana. Kandi niteguye. Murakoze cyane twagushimiye cyane. Murakoze cyane. Ya namwe reka tubashimwe akomeje gukurikirana kino kiganiro ngira mwayibonye n'anteza nyaburanga kabisa umuntu bavuga ngo kineye gukora meditation kineye kugenda nabonye hari n'inyoni azuka zireba inyoni nyinshi cyane. Yego. Turimo no gutera ibiti mwabibonye turimo gutera ibiti bijyanye Kugira ngo ibinyabuzima bindi nabyo bigaruke ariko nanone haze nabyo ibinyabuzima tunashaka tunifuza izo nyoni nazo mwabibonye nazo turazireba nibikoresho birahari nabashaka kubitira ndetse nubwa dushaka kugenda mu bwato turabuguha ibyiza birahari ni byinshi ni byinshi ndumva mwese mwinjira hano akanyamuneza kaje cyane ntabwo narimo ariko bambwiye ko mwasetse ngamwishimye mwasetse ngabandi mu bumi ya birumvikana arabivuze ko ibyiza birahari ari byinshi ukeneye kubona ari amashusho mukunda kubona ukabona izuba ryarashanda umunsi ukeneye kubibona ibyo byose n'uburyo ryarenze kandi uzabisanga rero nahangaha rwose nabwire ngo welcome kuri FRAMA Nature Adventure. Yes, kandi uri hano ubona byose icyarimwe ubona ibirunga ubona imisozi ubona abaturage ubona inyamaswa byose byose bihari kubera ko ni umuryango ni umuryango w'ibinyabuzima kandi hari ubuzima Thank you so much murakaza cyane.